navuye mu buraya ariko nahuriye n'ibintu bikomeye ibintu bibabaje nagiye mura n'abagabo bakankubita nkahura n'abagabo bakanyambura yo bampaye mbega nahuye n'umubabaro ukomeye natwitiyemo inda kubaho wicuruza n'inda y'amezi icyenda nago byari binyoroheye ariko ndashimira Imana yaje kubunkuramo Imana umutware ubu mfite umugabo Imana indindiramo sinarwara sida n'umugabo mfite nta sida yaje afite mbega Imana yakoze imirimo ikomeye ku buzima bwanjye ndayishimira nabumazemo imyaka 8 Tuti bakunzi ba Iyobokamana TV ubu buhamya burakomeye ni ikiganiro kirimo ivuga butumwa rikomeye cyane byumvikana ko nta kure habaho Imana idakura abantu kurikira rero nawe ntucikwi Anjuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuhuje mu izina rya Yesu ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana umukozi w'Imana maze tukabasha kuganira nawe abantu tuzana ku Iyobokamana nta yindi ntego itari yo gukora ivuga butumwa binyuze mu buhamya butandukanye mu nyigisho z'abakozi b'Imana ndetse n'ibindi byose bifite icyo byungura umukristo ufite inzira z'igisiyoni mu mutima we cyangwa wenda umuntu utarihana ushobora kumva aho Imana yanyujije abandi nawe akabasha guhindukira. Reka rero tutangire dusuhuza mwene data mushiki wacu turi kumwe kugira ngo duhereze byinshi muri ibyo ngibyo mvuze no umuntu ufite ibintu byinshi byo kutubwira no umuntu Imana yagiriye neza wa mugani wa ya terime yacu cyangwa wa ya topic dukunda kugendera bivuga ngo iyo Imana ishaka kugukoresha ibikomeye irabanza ikakunyuza mu bikomeye maze ikagukomeza izo mbaraga rero iguhaye mwuko kugukomeza maze nawe ukaza rero uzikomeresha abandi aje rero kuri kamera z'Iyobokamana TV nta ntego yindi afite usibye iyo kuguha ubuhamya ukumva ko Yesu agira neza ukumva ko nta kure habaho Imana idakura abantu ubundi warangiza rero ugakomezwa kandi ugakomera muraho neza kandi murakomeye cyane muraho neza amakuru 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 ni meza twishimiye cyane kubakira ku Iyobokamana TV murakoze yego muratangira mutwibwira kugira ngo abadukurikiye bamenye ngo ninde tugiye kuganira Amazina ni Twizeye Jacqueline ndu mu Kristo kazi wo ku mudugudu wa Munini paruwasi yanjye ni Nyakabanda muri ADPD Munini murakomeye turakomeye uririma muri kora y'ababyeyi bawo ndu umubyeyi babiri Uyu rero ni umumama w'abana babiri akaba umukristo mw'itorero rya ADPR muri paruwasi ya Nyakabanda ni ku mudugudu wa Munini ni wero tugiye kuganira afite ibintu bikomeye ari buze kutubwira ati ikiganiro cyanjye kandi ndagitangiza isengesho maze kugira ngo tujye twatangira kuganira ngaho rero dushyira imbere y'Imana Mana turagushimiye tugushimiye neza yawe tugushimira urukundo rwawe tugirira ko bwije nuko bukeye tugushimiye kudukunda urukundo ruhebuje urwo ba data na ba mama batadukunda urw'imiryango ikomeye n'inshuti n'abavandimwe badashobora kudukunda tugushimiye yuko urudukunda uhabwa icyubahiro aka kanya keza rero tubonye ko kuvuga ijambo ryawe no kuguhamya imirimo n'ibitangaza ikomeye ugenda ukorera abantu habwa icyubahiro mwami Yesu kandi uzubane natwe muri uyu mwanya kugira ngo dushyigikire kugira ngo wamamare kuko nicyo kintu waduhamagariye kugira ngo tukwa mamaze tuvuge ineza yawe tuvuge ubushobozi bwawe tuvuge ubudahangarwa bwawe ngaho ngwinubane natwe rero muri izi gahunda zose byo shima nibyo ushaka bari byo biba hagati muri twe mu izina rya Yesu amen Bakunze Iyobokamana TV mugiye gukurikira nyine ubuhamya bw'uyu mubyeyi turi kumwe ubundi mbere wenda yo kugira uri muntu ki wabayeho gute wavutse gute uratangira utubwira kugira ngo wenda ngo abantu nyine batangire basobanukirwe uri murakoze mbere yo kuba wenda navuga ibyo ngibyo reka tubanze dusome ijambo ry'Imana Tusome ijambo ry'Imana tubona muri Ezekiyeli ibice 16 ku murongo wa 6 kadusome mu izina rya Yesu haravuga ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho ni ukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho nakugwije nk'ibimera mu murima uragwira kandi urakura
ugira uburanga buhebuje amabere yawe arashimangira n'umusatsi wawe urakura ariko wari waratawe ari ntacyo wambaye imana yacu nishimwe haleluya kubuhamya bwanjye rero iyo nsomye iri jambo numva rimfashije cyane ubundi iri jambo ryanditswe na Ezekieli Ezekieli ni umuhanuzi mukuru bibiliya itwereka noneho amaze kuryandika ariko ni igihe yarari gushaka kugaragaza ukuntu Imana yari ibabaye kuko Imana yazanye ubwoko bwa Isiraheli irabusumbisha ubushyira hejuru noneho barangije basuzugura Imana Imana irababara rero ibabaye igerageza ukuntu yabibutsa ibintu by'izi Imana yabakoreye iyo usomye hejuru y'aya magambo usanga hari amagambo avuga ngo ngo mama wawe ukubyara yari umuhetikazi iso wawe yari umwamori mbega uvuka ngo n'umukungwe wawe nta wawushariye nta nuwigeza kureba ngaguterereho akamuri cyangwa se utwahi cyangwa se ngakujabike mu mazi ariko njye uwiteka nkunyuzeho mbona uri kwigaragura mu ivata ryawe ndangije ndakubwira ngo ubeho niyo magambo dusomye ngo ndakubwira ngo ubeho ngo nukuri narakubwiye ngo ubeho ngamabere yawe arashimangira ngo nyamara wari waratawe ngo udafite uwakurengera udafite uwagutabara nge rero numva nkurikije ibintu Imana yankoreye nkurikije ukuntu Imana yandengeye ntago ndi mu bantu bakwibagirwa ineza y'Imana ndumva narafashe gahunda yo kwamamaza Yesu nkavuga ku neza y'Imana ari nacyo nshaka kuvugaho intego y'iri jambo nashatse kuvuga ngo ineza y'Imana mu bantu bayo Yesu ashimwe haleluya noneho ngewe ubundi nabayeho navutse nyine ndibona mbona ndiho nkuko nabandi bose babona bariho ariko papa wanjye wambyaye yarambyaye ambyarana na mama igihe kiza kugira akaga twahuye nako genocide mu Rwanda iratera nge mvuka ahantu bita Nyamasheke ubwo ni muri Cyangugu mucyahoza ari Cyangugu yego niho mvuka ahantu bita kwishara mama wanjye umbyara rero we yitwaga nyina Nkusi Valentina papa wanjye yitwa Hamuri Kariste iyo ntambara rero ishe duhungira ahantu nge na mama muri kiliziya y'Inyamasheke mama agwayo apfirayo apfa ari kumwe na musaza wanjye umwe apfa ari kumwe na murumuna wanjye umwe cyakora nge ndaharokokera ariko narakomeretse narakomeretse mfite ibikomere mu mutwe no ku maguru ariko ndashimira Imana ko yanzigamye kuko yari bizi ko igihe iki n'iki cyangwa se isaha nk'iyi nzaba nicaye hano ndi kuvuga imbaraga zayo noneho ubuzima bwarakomeje tujya muri Congo tugeze muri Congo ubwo papa nyine yaje kuza aho we yarari tujya muri Congo tugeze muri Congo biba ngombwa ko papa ashaka undi mugore ashatse undi mugore igihe kiza no kugera nyine turahunguka tuza mu Rwanda tujya Icyangugu ariko kuko nta kintu twari tuhafite nta masambu yari ahari twigira inama yo kuza kuba I Kigali kugira ngo tuhashakire ubuzima tuhageze rero papa ajya gushakisha ubuzima ariko ansigana na muka data mama wanjye nyine ubwo niwe nita mama noneho adusiganye ntangira kumva ko nangiye kuba gakumi ntangira kwitwara nabi ariko mu buryo bitagaragara cyane ntangira gushaka inshuti mbi ntangira gushaka abana babi bafite imico mibi twabaga ahantu biti karama mu midugudu noneho ubwo biba ngombwa ko njye mvi karama niyizira mu mujyi aho biti Nyamirambo ngeze Nyamirambo rero nahuye n'inshuti mbi z'abana banjyana mu mico mibi banjyana mu bintu bitari byiza banjyana mu buraya ariko mbere gato uburaya nabutangiye mfite imyaka 15 kuko mbere yuko mbyerura mbishyira ku mugaragaro ari iyindi mico nyine ariyo nkubwira nari nabanje kugira ngize imyaka 17 noneho nzi Nyamirambo nibwo neruye neza nderura neza nkodesha inzu
ndagenda nangira umwuga w'uburaya ndi kuvuga ibi bintu mba mvuga ngo ndashima Imana yankuye mu mwuga w'uburaya niba hari ikintu kibabaje niba hari ikintu kiteye agahinda nukubaho kavuga ngo ndarya ndambara ndaba munza ariko nacuruje ubuzima bwanje abarundi bo babivuga babivuze baravuga ngo nabadandaza amagara nyimara kubyumva numva ngo nabaye umudandaza amagara numvishije bibabaje ubugingo bwanje ariko Imana ishimwe kuko yahabaye simera nabyo Yesu ashimwe ubwo rero narakomeje ngo uburayi buraya nabukoze imyaka 8 ariko nyibwinjiramo mazemo nk'amezi 3 ari umusore twahuriye nyine mu mwuga w'uburaya tukajya duhura ati ndagukunda ndabyibuka nyine mu nzu nakodeshaga niho uwo musore yaje araza turabana kubera ikintu namukundaga Ngira Imana burya Imana yumva abantu bose uziko Imana yumva ikumva n'abatayisenga Imana irumva ikumva n'abantu batemera kibaho Imana irumva ifite amatwi yumva Imana irumva Ngira Imana ati Imana uzamfasha uyu muntu nashake ntazagira ikintu amarira ariko anterinda anterinda numvaga mukunze numvaga ashaka kanterinda noneho koko nkuko nabivuze inda yarayinteye koko niyagira ikintu amarira ndabyibuka narabyaye yena korewe sezeriene yaje kundeba arazanzanira ikiro cy'isukari n'ifu y'amasaka ikiro ndumva ibyo binari byo naherutse mu rugo ku muntu wamubyariye cyakora mbyarira umwana w'umuhungu mwana ndamukunda uwo mugabo yari igisambo nanjye ndi indaya ariko nkajya numva mu mutima wanjye uko bisa kose nubwo tumubyaye tubyaye nyine noneho sinzi numva garenze mayibobo numva arenze indaya numva arenze igisambo nawe ibaza umwana nyine ubyawe ni indaya ubyawe n'igisambo ni igisambo mbega numvaga ari ibintu bikomeye ariko ndavuga ni nta kibazo nuko ariko nabwo nabitekerejeho ariko maze gukizwa noneho ubuzima burakomeza umwana kumurera muri bwa buzima birananira binaniye nigira inama ndavuga nti sinajugunya umwana wanjye mu bigo bishinzwe kureba abana b'impfubyi sinamukorera ibintu bibi ahubwo reka mujyane kwa nyirakuru aho papa we yabaga naramufashe ndamujyana hakaba hari nyirasenge umwe hakabari nyirasenge umwe wamukundaga cyane ni nawe wamureze n'ubu niwe yita nyina nyirasenge rero yaje gushaka umugabo amaze gushaka umugabo yankundiye umwana cyane uwo mubyeyi Imana izamuha umugisha ahantu hose ari igihe cyaje kugera rero baragenda bajya hanze bajya mu mahanga nawe baramujyana kuko bamukundaga uwo mwana wanjye wa mwana navugaga kazabikirara kaba imbobo ubu tuvugana yajyanywe na nyirasenge baba muri Australia Imana ishimwe haleluya noneho njyewe buriya hari ibintu abantu twibwira tugashaka kugira ngo tugashaka kwinjira mu bitekerezo by'Imana ariko Imana ifite ibintu yibwira ku bantu bayo kandi ifite ibintu yibwira izabagirira uko niko kuri muri bije y'Imana Imana iremye urusoro mu nda ari yamaza agakorwamo umuntu Imana ibimufiteho umugambi mwiza nanjye nubwo naciye mu nzira zigoranye mu nzira ziruhije ariko urabona ko umugambi w'Imana ari muremure ku buzima bwanjye Imana ishimwe umwana wanjye rero yaragiye ubu mu byukuri nkuko natekereza ngazaba imbobo bajya ajya kwiba ibyarya yiba imyambaro ndashima Imana ko mu bintu sengera ntago njya sengera icyo yarya sinjya sengera icyo yakwambara kuko niyo mbonye amafoto ye nyirasengeye yayohereje nkareba tukavugana mbona ari umwana ushimishije afite imyaka 12 amaze kuba mukuru rero Imana yagiye ikora imirimo ikomeye urumva ko nubwo natekerezaga kazaba imbobo ariko atakibayeyo ahubwo Imana ifite ibindi bintu byiza yamuteganyirije ubuzima bwarakomeje rero nkomeza kuba indaya ndakubitika ntago umuntu yavuga ibintu byose ko yagiye ahura nabyo ariko umve ngo ubuzima bw'uburaya n'ubuzima bukomeye n'ubuzima bukomeye ni ahandi ujyana n'umugabo ayo mwavuganye mwayemeranyijwe wenda yana yaguhaye ukayabika ariko yamara gukora ibyo ashaka akaba yana yakwambura ku ngufu kandi ukayamuha n'ubuzima bukomeye handa ashobora no kukujyana akagukubita uzira ubusa mbega indaya zibaho mu buzima bukomeye kandi bubabaje ariko Imana yandengeye Imana yantabaye ikankurayo Imana yampaye ubuzima Imana yampaye agaciro ntaho itakura umuntu n'ahantu itamugeza n'undi waba wicaye muri ubwo buzima Imana ibasha kuba umukuramo ikintu cya mbere ubundi kigorana ni ukwemera kwemera ariko wemereye Imana Imana ikora ibyayo
Yesu ashimwe. Imana ikora ibyayo, Imana ikora ibyayo, Imana ikora ibyayo. Ari umugabo umwe tujya dusoma mu byakozwe n'intumwa ibice 9 tuhasanga umugabo witwa Sauli. Sauli yarenganyije ubwoko bw'Imana cyane, ngo igihe cyaje kugera ngo yiyumvamo ko bidahagije, ngo ahubwo ngaragenda mu bice 9 niho byanditse by'ibyakozwe n'intumwa, ngaragenda ngajya kwaka ngo abayobozi bakuru inzandiko kugira ngo zijyane ahantu hose, mbega bashe guhabwa none uburenganzira bwiza bwo kwica ubwoko bw'Imana. Ariko ngo Sauli arimo agenda, Sauli arimo ari kugenda ngo ari mu nzira y'i Damasiko, ngaragenda atungurwa n'umucyo, ngo umucyo umaze kumutungura ngagwa hasi. Amaze kugwa hasi ngagwa hasi yubamye, nta wundi mucyo ni Yesu. Noneho ngaguye hasi yubamye ngo yumve ijwi ngo rimubwira ngo Sauli Sauli ngo undenganyirize iki. Sauli arangije araribwira ngo urinde mwami, ngo ndi Yesu renganye. Noneho ngo abantu bari bari kumwe na Sauli ngo nabo bumvishije iryo jwi, ngo cyakora barahagaze bagira ubwoba bibaza ibibaye barahagarara. Sauli rero ngafunguye amaso abona ntabona, ngabonana ahantu h'umukara, ngabona mbega abona ntari kureba. Noneho ngo baramuranda ta baramujyana aho Imana yari imubwiye. Iyo usomye Bibiliya izo nkuru zisangamo. Rero Sauli ikintu gitumye muvugaho n'ukuntu yaje kwemerera Imana akaza kuba umukozi mwiza. Ikintu kigorana ni ukwemerera Imana. Mwibutse ko nta muntu wananira Imana. Ube muremure, ube munini, ube mutoya, ube mugari, ugire amafaranga, ube umukire, ube umukene, uko uri kose ntago wananira Imana. Ube uri umuhatari, ube wizeye w'imbaraga, ube ufite ukuntu wiyumva, ukuntu uri uko ariko kose ntago wananira Imana yagushatse. Uyu Sauli ni umuntu wari uzwi cyane, ni umuntu wari uzi amategeko, ni umuntu wari uzi kurenganya ubwoko bw'Imana. Niwe mugabo wafashe iriya ntumwa uri abamanitse Stefano, nari mwibagiwemo gato. Stefano niwe ngo wamufashe, wamutanze baramwica. Mbega ni umuntu wari waramamaye mu bintu by'ibyaha, yarenganyije ubwoko bw'Imana. Ariko igihe kiza kugera Imana imufashe, kuko nta muntu ujya unanira Imana akorera Imana. Cyakora bitewe n'ukuntu yari yararenganyije ubwoko bw'Imana, Yesu nawe yavuze ko azarenganywa ndetse cyane. Iyo usomye Bibiliya ugenda usanga ukuntu Pawulo nawe yagiye arenganywa, arawe yageze bakamufunga, arawe yageze bakamukubita, mbega nawe yagiye ahura n'ingorane. Kuko buriya ikintu ukoze ubona inyungu yacyo cyangwa se ukabona ingaruka zabyo. Nubona nukora ibyiza byanga byakunda inyungu zabyo zazibona, ariko nukora ibibi nabyo uzabona inyungu zawe. Bakunzi ba Iyobokamana TV, nkuko nababwiye ati uyu mubyeyi afite ubuhamya bukomeye, murumva yuko arimo agenda abudusangiza. Umuntu uri kureba iki kiganiro wenda cyangwa nanjye nakikubaza iki kibazo, navuga ngo ubuzima bw'uburaya wavuze wamazemo ni imyaka 8, niko ntekereza niba nibuka neza. Hari ibintu wahuriyemo nabyo bikomeye, nubwo n'ubundi ubuzima bwose n'ubundi bw'uburaya buba bugoye cyane, ariko hari ibintu uvuga ati ibi bintu sinzigera mbyibagirwa, iri joro sinzigera ryibagirwa, iki kintu sinzigera nkibagirwa, usibye kububyariramo wenda. Ni ibiki uvuga ati hari ibizima we ati bubabaje nibuka, ati hari umunsi nibukaga nigeze nakira abagabo wenda umubare uyu n'uyu, mbese ukagira amaki y'ibintu utubwira wenda uvuga ati uburaya rwose. Murakoze. Kwakira abagabo kw'indaya ntago bo ari ikibazo, kubera ko iyo baje bo babibonamo amafaranga, babumva mbega igishoro cyabonye inyungu. Noneho ariko muri ubwo buraya hari ibintu bikomeye umuntu agenda ahuriramo nabyo, nk'uko gutwita. Natwise uwo mwana ndi indaya, nawe urabyumva gutwita inda ikagira amezi 9 ukayibyara, uri indaya ukayitwitira ku muhanda. Mbega nahuye n'umubabaro ntwita umwana ukomeye cyane. Noneho maze no kumubyara, uburaya narabukomeje. Ndabyibuka igihe kimwe nagiye ku Gisenyi, ngeze ku Gisenyi njya gukora ubwo buraya. Noneho najya ninjira nko muri buwate, nkasanga hanze hari abasore banyitegeye bafite ibyuma n'inshinge ibintu byinshi byo kunsharura ngo kugira ngo banyangize, bakeneye ko mbaha
kuburaya bwanje nyine nakoraga bakeneye ko mbaha kandi nta mafaranga bari kumpa noneho rero nkabyanga bikaba ngombwa ko bancunga kugira ngo nange banyangize icyo gihe nacyo cyamagaritse umutima kinera ubwoba bikajya biba ngombwa ko ndarana n'umuzamu aho hantu kugira ngo buke mbone inzira ncamo ubwo rero nagiye mura n'ibintu bikomeye harimo n'ibyo utanavuga burya byibanga biba biri ku mutima w'umuntu ariko mu bintu byumvikana indayihura n'ubuzima bubabaje ihura n'ubuzima bukakaye hari nubwo ngiye keshi najyaga nanayakorera kubera kwiyemera ugasanga ngiye kugurira abagabo bakayanywera kandi nge nconje merewe nabi bega indazihura n'ubuzima bukomeye naririwemo n'inzara kandi nayakoreye kubera kubura ubwenge nuko ariko ndashimira Imana ko haraho igejeje ikora Tutiba konzi byobakamana TV mwabyumvishe ubu buhamya burakomeye umuntu rero ureba iki kiganiro aravuga ati wari Sawuli rero yaje kuba Pahulo gute umuntu wanyuze muri ubu buzima bukomeye akanyura muri mu nzira imeze gutya yaje guhakira gakiza gute rero kuvuga ngo wari Sawuli yabaye Pahulo nukubigereranya nyine ko umuntu wari mu byaha bikomeye gutyo yaje gukizwa gute rero sasa rero ni Imana yakugendereye munzozi barabwirije urakizwa ni icyemezo wafashe ni cyakubayeho kibi gitumuzinukwa byagenze gute kugira ngo wisangire uri umuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo murakoze nasomye ijambo rivuga ngo nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ari kubeho nanjye Yesu yangiriye muwe andebana amaso y'imbabazi igihe kimwe rero nditegura igihe cyumwe nditegura nakundaga kunywa urumogi ndarwuzuza nywa n'isigara nakundaga isigara bita intore kuko no kuyivaho byarangoye isigara nayo ndayinywa nambara n'imyenda nyine y'ijoro nararunyweye ntago byose nyine wabivuga ariko umuntu azajya agenda anoshaho gato gato noneho ubwo ku mugoroba w'iryo joro fata inzira rero njya gushaka abagabo ngezeyo ndara nceza ndara mbyina umva ibyo yabiraza mbura n'uwambaza ati ibyo wazanye ni ibiki naho kumbi zari inzira z'Imana zo kugira ngo Imana indengere noneho nageze rero mu gitondo nko mu masaha moya mbona ndatashye ndagenda nca ku kabari najyaga ncamo ariko ako kabari nakanyuragamo ngiye kwiyemera ku ndaya zaho cyangwa nibye amafaranga umugabo kuko burana ndayitiba ninjira mu buraya barambwiye ngo itegeko rya mbere ni ukwiba nta ndayitiba rero noneho nibaga umugabo nagendaga muri ako kabari nkagenda nkajya kunywayo inzoga ariko ngurira n'abantu baho mbega nabiyemeyeho noneho ninjiramo nta kintu na kimwe mfite burinda yose igira iseta yayo ntago ko kabari kari iseta yanjye noneho nicaramo nyimara kwicara mitanda nazo zigira amaseta zigira amaseta hano ati two dukorera mu migina ntizikaba zitemerewe kugera imatimba ziba zibyemerewe ahubwo kubera agaciro wenda iriho reka mbivuge gutyo hari ukuntu wenda agaciro ibiriho ngira ngo birumvikane ibiterwa n'ahantu bakorera noneho rero ubwo nyine ndahagera urukumva ko aho nago yari seta yanjye nta mugabo nagombaga kuhakura ntibishoboka kuko ntwari kunere ta sinari kumwemerera n'abantu nagendaga ngiye kugurira noneho rero ngeze mu sinziriye ndicara mita ndasinzira maze gusinzira nakangutse nko mu saa 11 z'umugoroba noneho maze gukanguka harakano nari nashyize mu mufuka nari nambaye wipanaro noneho nkarebye ndakabura nkabuze ndareba mbona nta muntu nakabaza mbonye nta muntu nakabaza ndavuga nari kureka mbe nicaye hano ndabona sa nabi noneho bube bwira isaha igere nze kubona ukuntu ntaha ubwo igihe cyaje kugera rero mu gihe nicaye ndindiriye ngiye kubona mbona muri ako kabari hinjiyemo umuntu ariko uwo muntu nakwitegereza nkabona simuhazi noneho ngiye kureba mbona sabye n'inzoga nanjye nanywa kuko ako kabari kabaga mu inzoga nyinshi ntanywa noneho ndavuga nuko bisa kose ari kuyu mugabo ninywere ku nzoga ze amasaha bagera mbona uko ntaha nakoze uko nshoboye rero hari ibintu ndaya bita kugeuza biri mu
mugiswahili mbega navuga ngo ni nko guhindukiza mba ndamugiye uje nyene mukura muri gahunda ze araza turicara turanywa asigaranye ibihumbi bitatu numva nasinze cyane arambira ati rero ngiye gutaha reka ntahe numva inzoga nanweye reba naraye nkwa burindanaga igipfa kubura inzoga numva inzoga naraye nkwa nizo nanweye numva sinabasha kugenda ndamugani witaha ndagucumbikira ahubwo zana ibyo bihumbi bitatu bitatarayama fatamo bibiri tuyanywera inzoga tugura n'amasigara turanywa igihumbi turakibika hashize akanya ashize arambwangara tutahe ndamwani nta kibazo turagenda yagiye amfashe mu maboko kuko kwitwara byo sinari kubishobora ariko kandi nibukaga iwanje turataha rero tugeze muri quartier mfata cya gihumbi nguramo primus yaguraga 700 sinzi niba ubu ngubu ari kwigura yaguraga 700 nguramo urumogi rwa desa nguramo n'intorezi ijana turagenda rero turanywa inzoga ziratunanira harakana kari kaduherekeje niko kayinyweye cyakora muri ako ka mwanya numva ngo yangiriye neza mu mutima wanjye ndamubwira nti rwose nagukunze wangiriye neza noneho turaryama ariko nimvuga kuryama wumve ko nta kindi cyari kiri inyuma amafaranga nari nyamaze namukuye ku iseti itari yanjye urumva ko nta kindi kiri inyuma cyakora bukeye mu gitondo yarambajije tese ko utagiye ku kazi urarya iki umutima urambwira ati ariko se nk'umuntu uri kumbaza ngo ko ntagiye ku kazi afite telefone hano yaraye ku buriri bwanjye ngo ndarye iki ndamwani humura ni ntacyo ndi bubi ariko nago numvaga ko atari bukure telefone aho ngaho nuko rero we ahitangirira impuhwe arambwira ati noneho ubwo nta mafaranga ufite akiri telefone yanjye ushaka umuntu uyigurishaho ubona amafaranga yo kurya mu by'ukuri naramubwiye ngo ntago nkugurishiriza telefone ariko ntago byari biri mu mutima wanjye ntago naza kubeshyira hano ntago byari bindimo numvaga atari buyikuraho noneho yahise ambwira ati noneho niba wanze kuyigurisha akira umubare wanjye wibanga njyewe ningera ku kazi ndakoherereza amafaranga nahise mbona ari umukiriya mwiza mbonye mpita mpanga gahunda azajya akora yo kujya nyishyurira inzu kuko nabona guriho atangiye kwitwara nabi ariko noneho aragenda ajya mu kazi bigeze nko mu masaha 9 mbona yatinze kuyohereza negera umubyeyi twari duturanye ndamubwira nese wagerageje ukanshakira umukiriya w'iyi telefone mu gihe tukiri muri ibyo telefone abayoherereje ho ya mafaranga amafaranga rero yaraje mita ndahaha umubyeyi arambwira ati yangana uteke nubwo uri indaya indaya bura nta rukundo zigira ntibazakubeshye ntabe nacwa iyo uvuga ngo cwa nta na gatoya nako nyine kuko bakeneye amafaranga baraza bagusekere ariko ntago biba bibarimo buriya n'umugabo njye mpamya ko nta rukundo aba afite ujya gutereta indaya kubera ko nawe iyo atamuhaye amafaranga ntago byakwemera bivuga ko rero yaba indaya y'umugabo yaba indaya y'umugore bose nta rukundo baba bafite narwo habe namba noneho igihe cyarageze rero umutware wanjye uwo nyine yaje kuba umutware nibyo ndimo kugira ngo ngere ku nzira uwo mvuga noneho igihe cyaje kugera urumva ko Imana yamaye n'ubwenge sigaye nzi no kuvuga umutware nawe wumve nyine nta kintu Imana idakora Imana ishimwe naho naho urumva nanjye yanyigishije kuvuga umutware igihe cyaje kugera rero amafaranga aje ndateka araza turarya ngiye kubona mbona ku amafaranga agera nko mu bihumbi bitandatu mu mufuka arayama kuko ninjoro nyine muri kwa kuvuga tuhagera muri kwa kuvuga ngo yanshimishije namukunze urumva ko namufashe neza si mubyumva se namufashe neza noneho nibwira ko yanezerewe yishimye nyine agarutse ntangira kwitunganya nyine nk'umuntu waraye ufashe neza umuntu noneho ubwo muri ako ka mwanya barambwiye ati rero wowe tuza ubu tuvugana wabaye umugore wanjye ya magambo yose twavuganaga burangiye yarari kunjya mu mutima ubu uri umugore wanjye ubu tuvugana tubyaranye umwana w'umuhungu namwise haleluya afite imyaka ibiri niwe mutware wanjye tubana urumva rero n'ahantu Imana itakura umuntu nta n'ahantu Imana itamugeza nanjye Yesu yandebye ndi kwigaragura mu ivata arangije arambwira ngo baho none ndiho Imana ibahe umugisha
bakunzi ba iyo bakamana TV murumva ko ubu buhamya burakomeye cyane ati umuntu twahuye ndi mu turi mu ndi mu mwoga w'uburaya ati Imana yaje kumukuramo umutware wanje umuntu yero yakwibaza akikubwira ko abaye umutware wawe nicyo cyatumye ufata icyemezo cyo guhindukira ugahindukira Imana oya nagariyo mpamvu kuko tukibana tukimara kubana narakomeje nkajya mwibeta nkamwibeta nkagenda ndetse nkawazana n'utuntu ariko namwibese nyine urumva nagiye gusambana ahubwo ikintu cyatumye njya mu bintu by'agakiza ni Yesu kubera ko Yesu ni wujye ugira uko abigenza bikemera mu buraya nakoze pandagare zaramfunze barankubise polisi mfashe bakankubita cye kimwe narabyaye barankubise najya kwihagarika nkihagarika maraso ariko kubera ko ari imbaraga nyine za kimuntu nta kintu zari zarakoze rero hari imbaraga z'Imana zijya ziza mu muntu zikamuhuza icyaha n'igisa nacyo noneho nge naritegereje mbona ukuntu Imana impaye umutware icyumweru cya mbere umunsi wa mbere icyumweru cya mbere mbona numwe mbona nta wundi mpinduye ndavuga reka nge gushima Imana ngeze mu nzu y'Imana rero Imana iramfata nibyo nababwiraga nange nzanje gukorera Imana nuko buryo nahise mba mu mukozi w'Imana wakijijwe ryari rero maze imyaka 6 nyijijwe kunziba iyo bokamana TV mwabyumvisha yuko nakure habaho Imana idakura umuntu ati wari umubuzima bukomeye bw'uburaya wa nkurumogi akora ibintu byinshi bikomeye atubu ngubo ndubukozi w'Imana ubu ngubo ukorera iki Imana rero mu rusengero ndumuvuga butumwa bwiza ngenda namamaza Yesu niwe murimo wanjye aho bantumiye naho batantumiye njayo nkajya kuvuga imbaraga z'Imana ati ndumuvuga butumwa bwiza bwa Yesu Kristo aho bantumiye naho batantumiye njayo ati nkamamaza izina rya Yesu nkababwira Imana ishobora byose ni ibintu byiza cyane n'ukuri Imana yakugiriye neza nk'umuvuga butumwa rero bwiza bwa Yesu Kristo mu minota 5 dusigaranye ndayigusigira maze ugira ijambo ubwira ndagutunguye ariko nkumuvuga butumwa agomba gora yiteguye birumvikana urashaka ijambo utubwira tuze gusoza ubu buhamya bwawe cyangwa iki kiganiro utushyira imbere y'Imana kugira ngo abantu bakurikire neza kandi bazabashe guhemburwa n'ubu buhamya bumva ko ntakore habaho Imana idakora umuntu akira mikorofone reka dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice bya 9 turasoma umurongo umwe gusa wa 31 kadusome mu izina rya Yesu tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha ariko uyubaha agakora ibyo ishaka uwo niwe yumva turisubiremo tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha ariko uyubaha agakora ibyo ishaka uwo niwe yumva Imana ishimwe iri jambo iyo ndisoma mbashaka kugaragaza cyangwa se kuvuga inyungu zo kumvira Imana uyu ni umuntu ngo wari waravutse ari impumyi amaze kuvuka ari impumyi ngo Yesu ari kumwe n'abigishwa be ngo barimo bagenda ngo baramwitegereza baramureba ngo barangije babaza Yesu baramubaza ati se uriya muntu ko yavutse ari impumyi byagenze bite n'ibyaha bye cyangwa n'ibyaha by'iwabo ariko arangije Yesu arababwira ati uriya muntu nta cyaha yakoze ndetse ni wawo nta kintu bakoze ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we iyo ngeze aha hantu ngo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we mbwira abantu ngo hari ubuzima bubi bukakaye butava kuri karande butava kuri kavukire umuntu ajya abamo akabwisangamo akimenya ubwenge ariko ni ukuri nta yindi ntego nta yindi mpamvu ari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we noneho abigishwa Yesu amaze kubabwira gutyo Yesu arangije ababwira ijambo rikomeye arababwira ngo ariko nkwiriye gukora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa ngo kuko bugiye kwira ngo ni igihe umuntu aba atakibasha gukora arababwira ngo ndi umucyo w'isi mbega yababwiye amagambo menshi arangije ngatoba kondo asiga ku maso ya wa muntu aramubwira ngo ngaho gera ujye kwiyuhagira isorofati ageze isorofate ngo nahantu hasobanurwaga ngo yaratumwe agezeyo ariyuhagira amaze kwiyuhagira abantu bari bamuzi bamusobanukiwe bazi ko ari impumyi yirirwa asabiriza ndetse nabo bari baturanye bagira ikibazo baribaza ngo se uriya ni wa wundi cyangwa nagariwe Imana ishimwe
baribaza ati ubundi niwe cyangwa nagariwe birangira basanze ariwe cyakora na warabahamiriza arababwira ati ni njyewe ahubwo nuko imana yampinduriye amateka ngo banga kubyumva neza bamujyana rero mu bafarisayo abafarisayo Yesu yabavuga aravuga ngo na ngo bagaragara ngo nk'ibituro bisizingwa mbega imbere hari inyozeraje gata ariko nginyuma baragaragara nk'ibituro bisizingwa igituro gisizingwa wagendukana hicara njya mbibona hari gihe tujya gushyingura abantu bacu twasanga hari amakaro tukicara mbega ariko ibirimo indani nabyo biba bikomeye abafarisayo rero baba abaribo bamugezamo bamugejejemo ngo baramubaza ngo ninde muntu waguhumuye ninde muntu wakugiriye gutya arabibasobanurira babwira ko ari Yesu ariko banga kubyumva banga kubyemera abafarisayo bafata gahunda yo gutuma ababyeyi be batumye ababyeyi be ababyeyi be nabo baraza baramusobanurira barabasobanurira ati uyu mwana yari uwacu ariko twagiye kubona tubona yahumutse nago tubizi cyakora ni mu mwibarize ni mu mubaze nawe ni mukuru abafarisayo bari bateze abo babyeyi umutego wo kugira ngo bavuge ngo ni Yesu kuko bari baragiye inama yo kuvuga ko umuntu uzavuga ko ari Yesu wakoze ikintu icyo ari cyo cyose atazongera kwinjira mu isinagogi noneho nabo bamenye ubwenge barababwira ati ni mu mwibarize umuntu mukuru iki ni ikintu kigaragara ko uyu mugabo yahumye kera kivuka kandi akabibana akaba mukuru akiri impumyi Imana ishimwe igihumura abantu Imana ishimwe igirengera abantu Imana ishimwe igitanga agaciro ku bantu aba bafarisayo rero ngo banga kubyumva bakomeza kumubaza ibintu byinshi bakomeza kumusobanuza ibintu byinshi ariko birangira ku murongo wa 26 n'umurongo wa 27 hari amagambo yababwiye atari kubundi ko mumbaza ibintu byinshi mukaba mwambajije ngo nagari umuntu w'Imana mukaba mwamusebeje ubundi namwe murashaka kumukurikira ko numva muri gukomeza mumbaza ibintu byinshi aha rero dusomye yarakomeje kuhamya Yesu yarakomeje kumuvuga arababwiye ati nubwo muri kuvuga ngo nagari umwana w'Imana nubwo muri kuvuga ngo nagari umuntu w'Imana ariko tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha ariko uyu bahagakora ibyo ishaka uwo nguwe Imana iramwumva Yesu nashima naga Imana yumva umunyabyaha Imana yumva umukiranutsi umuntu wubaha Imana agakora ibyo ishaka uwo muntu Imana iramwumva yisomye Samweli igitabo cya mbere cya Samweli ibice byaho bibiri uhasanga ku murongo wa 30 uhasanga amakuru y'abana ba Eli abana ba Eli bangije ibitambo by'Imana bibabaza Imana ngo icyaha cy'abana ba Eli kirakomera imbere y'amaso y'Imana Imana yari yaragambiriye ko nta muntu uzigera ayobora cyangwa se utanga ibitambo atari mu bwoko bwo kwa Eli ariko birangije kubera ibyaha bari bakoze kubera ukuntu bababaje Imana kubera agahinda bateye Imana uwo murongo wa 33 niho Imana yongeye kwivuguruza iravuga ngo nari naravuze ko mu muryango wawe hatazabura uwo kugendera imbere yanjye ngo ariko ntibikabe kuko unyubaha niwe nzubaha usuzuguza nzamusuzuguza bene data nababwira ngo mureke twubahe Imana niba dukeneye kumvwa n'Imana niba dukeneye ko dusenga Imana niba dukeneye ko hari iby'Imana idukorera niba ukeneye ko Imana ikurengera niba ukeneye ko Imana igutabara mureke twubahe Imana Imana yumva abantu bakiranuka Imana yumva abantu bayumva Imana yumva abantu bayisenga Imana yumva abantu bayihesha icyubahiro mureke dukiranuke abari mu buraya babuvemo abari mu busambo mu bubobo babuvemo abari gucukura amazu y'abandi babireke abari kurya za ruswa nibazireke abafite amagambo y'ubucabiranya nibabireke abafite guteranya ufite ibintu ukeneye ku Mana mwibutse ko nta hantu naha na hamwe ushobora kugera utazakenera Imana Imana irakenerwa mu buzima bwose mu buzima bwawe ubwo ari bwo bwose uhora ukeneye Imana rero nakubwira ngo mu magambo makeya nakubwira ngo kora uko ushoboye ku buryo uzajya usenga Imana ku buryo uzajya wambaza Imana ariko Imana ikumva ubusabe bwawe Imana ikumva amasengesho yawe ijambo ry'Imana riratubwira ngo isengesho ry'umunyabyaha ni ikizira imbere y'Imana ngo ariko isengesho ry'umukiranutsi ni umubavu uhumura neza rero nakubwira ngo kora uko ushoboye wubahe Imana injira mu masengesho ambara imbaraga zo gusenga bwira Imana iguhe imbaraga z'umwuka wera tugiye gusenga Imana ariko wifatire umwanzuro aho wicaye aho utekere mbega mu mibereho yawe Imana yivuga ijambo rikomeye iravuga ngo nzi imihagurukire yawe nzi imyicarire Imana irakuzi ibyabya ukora wihishe bya bindi ushyira ku mugaragaro kwa kuntu witwara Imana irakuzi kandi iragusobanukiwe ariko Imana ikeneye gukorana nawe reka dusenga n'Imana Mana turagushimiye tugushimiye neza yawe n'urukundo rwawe
tugushimiye ko wabanye natwe muri iki kiganiro tugushimiye ko wakoranye natwe iby'ubutwari izina ryawe nirihabwa icyubahiro rero nsengeye abantu bose bari kumva aya magambo yawe sengeye abantu baba bumvishe aho wankuye sengeye abantu baba bafashe umugambi mwiza wo gukizwa mwami Yesu kugira ngo ubahe imbaraga kuko ijambo ryawe mu byakozwe n'intumwa niryo rivuga ngo dushobozwa byose na Kristo duhe imbaraga tanga imbaraga ku bantu bashaka kuva mu byaha tanga imbaraga ku bantu bashaka kugukorera tanga imbaraga ku bantu shitani yiboheyeho tanga imbaraga nk'izo wamaye nanjye nkava mu byaha tanga imbaraga nk'izo wagiye uha abantu bose ngaho bagirire neza kandi tugirire neza twe twese ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye amen tutiba kunzi ba iyobokamana TV murumva ko ubu buhamya burakomeye kandi bufite ibihamya bifatika uyu rero ni umukozi w'Imana Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo yabera n'ukuri kose ikomeze intambwe zawe kandi guhereze umugisha cyane kuba wemeye kwitanga maze ukatugezaho ubu buhamya icyatumye Imana ikurinda ikakurindira muri biriya ukavamo amahoro nta sida ntaki burya kwari kugira ngo iza gukoresha iby'ubutware reka rero tugushimire Imana igomugisha murakoze cyane ariko hari umuntu ushobora gushaka kukuvugisha nk'umuvugabutumwa nk'umuntu wakumva ubuhamya bwawe akaba interest ushobora gutanga nimero za telefone no ntacyo bikwaje nta kibazo ni 07/78/72/12/11 yego bakunze byobokamana TV reka tubashimire cyane kuba mwakurikiye kino kiganiro please abatarakora subscribe nyaboneka uhita ukora subscribe kugira ngo uje ukurikirana ibiganiro byacu ndetse uje na hariya harakazogerukane kuri notification kugira ngo uko dukize ikiganiro uje ba abamubambere babasha guhita ko bakibona Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo ikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu ibyo mukora yaba bari mu Rwanda muri diaspora ndetse nahandi Imana ibafashe cyane.